Turabasuhuje abakurikiye Easy Life Talk, nk'ibisanzwe iyi ni YouTube channel aho tugenda turebera hamwe ingaruka abantu bakuru bahura nazo mu buzima bwabo busanzwe, zaba ari nziza cyangwa se mbi, ariko nanone zikaba zifitanye isano n'ubuzima baba baraciyemo. Ubuzima umuntu acamo akiri umwana kuva avutse kugeza ku myaka 8, ugakomeza kugeza ku myaka 18, ariko cyane cyane kuri iyo ya mbere yo kuva kuri 0 kugeza ku 8, akenshi ibyo umwana aba yaraciyemo muri icyo gihe nibyo bigena uko azaba ameze mu gihe azaba yarabayemo umuntu mukuru, uko umuntu mukuru yitwara, uburyo abanamo n'abandi, ndetse n'imyanzuro n'ibyemezo afata mu buzima mu gihe yaba yarakuze, akenshi biba bifitanye isano n'ubuzima yaciyemo akiri umwana. Nk'ibisanzwe hano kuri Easy Life Talk nge tuzajya tubana muri bino biganiro, ndi MBOT. Uyu munsi turaza kurebera hamwe ingingo ivuga iti kugira byose ariko ntubufite bose, cyangwa se ntubufite buri umwe. Aho ni igihe umwana aba afite umubyeyi umwe w'umumama, umukobwa uba warabyaye, ariko atabana na papa w'umwana, akaba ari babandi bitwa cyangwa se bahabwa izina ngo ni single mom. Kwitwa umusingle mom si ibintu umuntu aba yarahisemo, ni ibintu nyine biba byaraje gutyo, ariko bigiye bifite ingaruka, ariko nanone ziba zishobora kuba zakosorwa cyangwa se zarebwa uburyo zagenzurwa, bityo ntibigireho ingaruka ku mwana, kuri uwo muziranenge uba waraje kuri iyi si kugira ngo nawe urugendo rwe rutangire. Ni ukuvuga ngo uyu munsi tugiye kurebera hamwe ese ni gute, ni ubuhe buzima bw'amarangamutima y'umwana wakuranye n'umubyeyi umwe, umubyeyi w'umumama ariko utabana na papa w'umwana. Ese biba bimeze bite? Uyu munsi turaza kureba igice cya mbere kivuga ku mubyeyi uri independent, cyangwa se ushoboye guha buri kimwe cyose umwana akeneye: imyambaro, ibikinisho, ibyo kurya, gutembera, n'ibindi byose umwana akenera kugira ngo yishime, yumve ko nawe ari umwana umeze nk'abandi bose. Ese biba bimeze bite iyo hari ingingo umwana ahura nayo yo kuvuga ngo mfite byose ariko ntabwo mfite ababyeyi bose? Ese bigenda bite? Nubwo umwana ashobora kubona buri kimwe cyose akeneye mu buryo bufatika, ariko ashobora kwiyumvamo mu marangamutima ye akumva ko hari ikibura. Umwana arabyumva. Abana buriya ni abahanga cyane, babasha kumenya bagasobanukirwa. Ni uko twebwe akenshi tuba tutabifiteho amakuru. Niyo mpamvu iyi YouTube channel yashyizweho. Ni umugisha kuba ibitekerezo nk'ibi ngibi Imana ibimanurira mu bantu, kugira ngo tubashe kugenda dusangira ibyo nzi, tubisangire n'ibyo nawe uzi muri comment section, ndetse no gusharinga n'abandi ibijyanye n'ibi biganiro, kugira ngo twese hamwe turebere hamwe ese ni iki cyakorwa kugira ngo ibibazo abantu bagenda bahura nabyo barakuze by'amarangamutima ariko bifitanye isano n'aho hahise habo, ni gute twabiganiraho bikagenda bibonerwa umuti, cyangwa se uburyo bwo koroshya ingaruka zabyo. Ni ukuvuga ngo kutitabwaho kw'amarangamutima, cyangwa se cyitwa emotional neglect, ntabwo biba bivuze ko hagomba kubaho abuse cyangwa se kugirirwa nabi. Akenshi niko bisanzwe bimenyerewe, ntabwo kugirirwa nabi aribyo byonyine bigena ko amarangamutima y'umwana cyangwa se y'umuntu mukuru yirengagijwe cyangwa se yahohotewe. Ahubwo iyo hari ikibura icyo ari cyo cyose, urugero nko kuba umwana yarakuranye n'umubyeyi umwe hakaba habura umubyeyi umwe, nabyo bigira emotional neglect. Nayo ni ubundi buryo amarangamutima yirengagizwamo, cyangwa se amarangamutima nyirayo cyangwa se nyir'ubwite muri we, mu buryo nawe aba atabigenzura, yisanga avuga ati amarangamutima yanjye ntago yuzuye, hari ikibura. Ni ukuvuga ngo aba bana akenshi bahura n'ikibazo cyitwa father hunger, cyangwa se identity confusion.
Iyo hari umuntu ubura mu muryango cyangwa se papa na mama hagize umwe uburamo, ubu ngubu turi kureba ku mwana ufite mama we ubasha kumumenyera buri kimwe cyose, ndetse no mu buryo bw'amarangamutima mama we amuba hafi, ariko abura na ya presence cyangwa se kuba hari umubyeyi w'umugabo uhari kugira ngo agire izo mpande zombi. Ni ukuvuga ngo umwana akura, umwana cyane cyane umwana w'umukobwa, aha niho turi buze kugenda twibanda, akura afite ikibazo kijyanye no kuvuga ngo papa se yanjye ni iyihe, cyangwa se ni iyihe mpamvu ndiho, ku bijyanye n'iki no kuba uwo mwana nimba ari umwana w'umukobwa role model we aba ari mama, ariko nanone role model we w'ahazaza ho kujya mu rushako, w'ahazaza w'umubano we n'abandi bantu batandukanyije igitsina, ari umuhungu cyangwa se bazabana ku ishuri, abahungu, umusore cyangwa se umugabo bazabana najya gushaka, ibyo amwigiraho cyangwa se uwo azareberaho aba ari papa we. Iyo rero abura mu muryango haba harimo iyo gap, haba harimo icyo cyuho cy'uko ku bijyanye na papa se yo kuzavamo umugore w'ahazaza, yego abyigira kuri mama we, ariko se ninde azareberaho nk'icyitegererezo cyo kugira amahitamo y'uwo azashaka, cyangwa se azajya yitwara ate ku bandi bantu bazahura nabo haba ku ishuri cyangwa se mu kazi b'igitsina gabo, bizagenda bite? Ni ukuvuga ngo icyo ni cyo kibazo cya mbere umwana w'umukobwa wakuranye, wakuze afite byose akeneye, ariko abura father figure mu buzima bwe. Ibyo bibazo nibyo ahura nabyo, ariko akenshi byigaragaza muri relationship. Ikindi ni uko ashobora muri we kwiyumvisha ko yuko ari umuntu wasizwe, cyangwa se ntago nahiswemo na papa, aba yiyumvamo nk'umuntu utarahiswemo na papa. Papa ashobora kuba adahari mu buryo bw'uko yego ibyabaye byarabaye, ariko ntago wenda bombi bari biteguye kuba bahita babana bitewe n'impamvu zigiye zitandukanye. Ariko umwana we nk'uko twabibonye, ubwonko bw'umwana ntabwo buba bufite uburyo bwo gusesengura ibintu biri kuba, ahubwo bubifata nk'ibintu biririyo cyangwa se bya nyabyo. Bishatse kuvuga ngo umwana muri we imbere agira icyitwa internalized abandonment, akumva yarasizwe cyangwa se papa we ataramuhisemo. Ikindi kibaho ni icyitwa strong mother effect. Strong mother effect ni inyito ishatse kuvuga uburyo ki umubyeyi uri independent, wihagije, abavuga ati ibyabaye byarabaye, ariko umwana wanjye nzamurwanirira kandi nzamurwanira ishyaka. Yego biba ari byiza, ariko ku mwana bimugiraho ingaruka, kuko akenshi na kenshi aba babyeyi baba babana n'abana babo gusa, ariko papa w'umwana adahari mu buzima bwabo, bakura bashishikariza abana babo nabo kuzaba independent cyangwa se kuzirwanirira, bakumva mu by'ukuri umwana iyo akuze afite iyo myumvire aba yumva ko yihagije adakeneye undi muntu. Ibi bigiraho izihe ngaruka ku mwana? Ingaruka zibaho ku mwana ni uko umwana akura ari wa muntu uhisha amarangamutima ye, kubera ko nimba yarakuze abona ari kumwe na mama we, aravuga ati ntago nzagaragariza amarangamutima yanjye yose ku mubyeyi wanjye umwe mfite, yampaye byose ntago nshaka kumuvuna, bityo umwana ntagaragaza amarangamutima cyangwa se n'ibyo yumva yifuza, kubera ko aba avuga ati n'ubundi mama wanjye arakomeye, cyangwa se sinshaka kumuhungabanya, sinshaka kumutera ibindi bibazo cyangwa se kumwongerera ibibazo hejuru y'ibindi afite byo kuba yarandeze ndi njyenyine cyangwa se nawe ari wenyine.